Ndabashuje cyane nk'uko bisanzwe, amazina ni Samuel Muhayimana. Niyemeje kujya mfasha abantu batandukanye mu ikoranabuhanga nk'uko mwagiye mu chini box mukagenda munshimira, bagenda bampamagara bambwira bati turagushimira cyane kuko ugenda utugezaho ubumenyi butandukanye mu ikoranabuhanga. Nanjye rero byagiye bintera morale yo gukomeza gukora utu video dushobora kuba twafasha abantu mu buryo butandukanye. Uyu munsi rero dufite isomo rivuga ngo hari igihe kuri WhatsApp bakoherereza igitabo, bakakoherereza dokima, bakakoherereza indirimbo se cyangwa amafoto, ariko ugashaka kugira ngo uyabike kuri drive cyangwa se murandasi kugira ngo hata havaho wenda se telefone yuzura, kugira ngo se ibyo ubitse kuri nyine kuri drive ujye ubyifashisha igihe runaka. Uburyo rero bwiza, reka turebe nyine uko wabikora. Uburyo bwa mbere, niba tuvuge nk'iki ari igitabo, ikindi gitabo cyanjye gifite page 25 ariko nagikunze, nshaka kujya ngisoma igihe cyose mbonye umwanya. Ngiye icyo nkora rero, ndagikandaho gutya kibe selected, nikimara kuba selected kandi mu tudomo dutatu hano, okay, nindangiza njye nkande ku ijambo share, okay, niharangiza harafunguka ibintu bitandukanye nk'uko mubibona. Iyi ni telefone ndi gukoresha, hanyuma nze ndebe aho nshiyaringa. Urabona ndaza nshiyaringe ari kuri WhatsApp, nakora WhatsApp cyangwa se kuko rero ngiye nshaka gusharinga kuri drive ndajya aha, ndamutse nshaka gusharinga kuri OneDrive najya aha, cyangwa se kuri Gmail nshaka kubyoherereza umuntu urana ko nakanda hano nkajya kwandikamo nyine email, hanyuma nyine bikajya kuri email chat najya. Reka mvuge wenda se njye kuri email, tuvuge nshaka kubiha umuntu. Okay, noneho turebe, urabona biragaragaza ko bivuye kuri njyewe Sami Barthez. Aha rero hari gutypinga, aha nakongera ngashyiramo email yanjye. Iyi email nayitypingamo hanyuma nkahita nkora send, iyi dokima igahita ijya kuri email yanjye ikibika nkayisangayo. Reka mbikore murebe. Ndandikamo Sam, urabona ko yaje nkandemo gutya, nindangiza hite nkora send. Aha rero handitse type ya dokima, nshatse nayihorera cyangwa se ngashyiraho me. Ndakanda aha nindangiza dokima nayisendinze buriya, okay. Barita bambaza niba ndi shua, nkore amushua dokima buriya yagiye. Reka murebe, buriya nayohereje kuri email. Ngiye kugenda mfungure email ana ko ari ka sign kerekana ko namaze kohereza document. So ngiyi urabona ko ari kunyereza ngo me, yavuye kuri telefone yanjye ariko rundi ndayiyoherereza kuri email yanjye. So urabona nakandamo nkasanga nyine ya document yagezemo, hanyuma kiyibika hano bari kumbwira ngo nyibike kuri drive. Urabona hano barambaza drive, nayibika muri drive ikibika, murabibona ko igiye kuri drive. Hanyuma nkahindura nyine setting, niba nshaka gushyira muri folder yitwa book, mate book nkayishyiramo, cyangwa se nkahindura folder. Urabona ko nahindura folder nkayihindurira nkayita ukundi kuntu, okay. So reka rero nyibika aha, ariko twibuke ko narimo mbere kuko bayibika kuri kuri email. Reka dusubira ahubwo inyuma mbere ku buryo kimuzaba mwita mwisheringa kuri drive. Twigire handi muri WhatsApp, noneho turebe ya document yacu ushaka kubika. Urakora aha kure share, nurangiza uze uhitemo drive, ukande drive ngiyi hano, ukande drive nurangiza uyite izina ni akanyite training manual, training wenda se book, nindangiza mitemo folder, ariko folder yange irimo hano. Ushatse kwita folder yindi, kabere ukuba creating a folder ukoresha nyine telefone yawe, uraza uhitemo hano hejuru hariho plus, uhitemo plus. So ani title the folder ugiye kuyita izina, reka wende se nyite kanyite wow book. Hayo wahita nyine ukushaka ibintu ninga kazina ngiye nkoresheje, narangiza ngahita nkanda create. So urabona ko wow book as folder cyangwa se icyumba nshaka kubikamo kaga dokima
hamaze kwifungura narangiza ngahita nkanda rino jambo select. So namara gukanda select bagahita banza barino jambo nyine save, ngahita nkanda ijambo save. Okay, no kandi ijambo save ubwo nuvuga ngo rero document yange yagiye cyangwa se photo cyangwa se ikindi kindi koze ibyo cyagiye ubona ko nabiri kugenda urabona ko birangiye hano bahise bambwira ngo one file updated ya or uploaded one file uploaded. So kugira ngo making sure rero ko cyagiyemo chatse rero najya kureba kuri drive. So amara kujya kuri drive kazamuka ugakanda kuri drive urabona ko hari akantu gatukura kerekana ko hari document imaze kujyaho cyangwa se hari ikintu gishyashya kimaze kuba uploaded. Nkakandaho urabona ko bahita banyereka nyine amafoto yangi yose afite ibintu byenda bitsemo nyuma ukagenda nyine ukareba foto imaze kuhita nonaha ukarebamo ibyo wamaze gushyiramo. So ngayo nguko rero nguko uko babika ibintu bya staff zawe kuye kuri telefone ukazibika nyine kuri drive kugira ngo igihe cyose nyine ubyifashisha mu buzima bwawe busanzwe. So abagiye baca rero inbox bambwira ko bakeneye ano masomo mushyireho comment mumbwire ko munyuzwe cyangwa se hari cyo bibunguye kugira ngo nyine morale iboneke nyimba korera andi ma video bishingi nyine kuri comment agiye muduhereza. Mwibuke gukora subscribe hanyuma kandi musangize izi video na bagenzi banyu kugira ngo bashe kugenda n'ikoranabuhanga. Murabona ko ikoranabuhanga turi kuryifashisha mu bintu bitandukanye. So ciao ciao, bye bye.